Turi live ku gusoza umwiherero wa North West Rwandan Field Adventist. Ni umwiherero wa Master Guide watangiye ku itariki ya 27 z'ukwa 12 2022. Hano turi kumwe n'umu Master Guide, yatangira twibwira. Nkorera mu ntara y'ivugabutumwa ya Gishwati, ibarizwamo. Twabonye aba Master Guide benshi, twabonye ibikorwa bikorerwa mu ba Master Guide. Ese ni iki cyakumotiviye cyangwa se cyagutumye wumva wakwinjira muri iki kintu? Habayeho gukorera ubushake, nanjye ngira ayo mahirwe yo kubutsindira. Habayeho rero gukangurira abantu kuza mu mwiherero, numva ko nanjye ngomba kuhaboneka. Ese wabwira iki aba basore b'abadivantisite, urubyiruko rw'abadivantisite bafite imbaraga, bafite ubushake, ariko bumva bataza muri iki cyiciro? Bagomba kuza kuko ijambo ry'Imana ritubwira ko abasore aribo bazarangiza umurimo mu minsi iheruka. Bafite imbaraga ari iz'umubiri, hari n'abafite imbaraga z'ubwenge. Bagomba rero kuzana imbaraga zabo n'ubushake bwabo mu murimo w'Imana, tugakorera Imana, tugavuga ubutumwa, isi ikarangira tugatera iwacu mu ijuru. Turagushimiye cyane Foibe, turagushimiye cyane. Ikibazo cya nyuma nshaka kubaza, ikibazo nakwita nkaho nshaka gusobanukirwa. Hari umuntu ushobora kukubona akabona wenda ari kugendera kuri izo nkoni, cyangwa se n'undi muvandimwe wenda waba umeze nk'aho, ariko akaba avuga ati: "Ese biriya bintu by'itwarasisi by'abadivantisite bisaba imbaraga nyinshi, biriya sinabyiviramo, biriya sinabishobora." Ese wamugira iyihe nama? Namugira inama yo kwitinyuka, icyo ni icya mbere, kandi agakunda Imana. Niba nk'ubu mfite ubumuga bw'ingingo, ariko umutwe wanjye ni muzima, mfite izindi ngingo zose zirakora. Rero mu buzima buke naba mfite, mba ngomba kugaragariza Imana yampaye amahirwe yo kuyumva, nkemera irarikwa ryayo. Ngomba kuza mu murimo nkaza mu murimo w'Imana. N'abandi baba bafite intege nke, bafite ubumuga nkanjye, bagomba kugirira Imana icyizere mu ntege nke zabo bafite, bagashimisha Imana intege nke zabo baba bafite, kuko natwe Imana iradukunda. Cyane cyane rwose. Foibe, rero ngira ngo ngushimire cyane ku mwanya mwiza uduhaye. Ndabona karasisi gatangiye, reka tukureke ujye mu karasisi. Murakoze twese, dufatanye umurimo. Insanganyamatsiko ivuga ngo urubyiruko duhaguruke tugende tuzane umuntu umwe dutahe iwacu. Amen, amen. Turabashimiye rero mwese mwakomeje gukurikira iki kiganiro. Inyuma kuri kamera twari turi kumwe na Jet Pro. Turagushimiye cyane ku mwanya wawe wafashe kugira ngo ugeze abantu amashusho ameze neza cyane. Turagushimiye cyane. Wajya aho ngaho kuri North West Rwandan Field ugakora subscribe kugira tujye tubana mu biganiro bitandukanye, ugakora like, share na comment. Turagushimiye.